Aha, ngira ngo rero ni ibisanzwe, ni ibisanzwe, ni ibisanzwe, murabizi ko ni ibisanzwe nyine, ntabwo rero tubararika kandi tutari kumwe namwe. N'urubyiruko murabizi ni ikiganiro urubyiruko n'imyidagaduro kuri Baptiste TV, televiziyo ya Kiliziya Gatulika. Ikiganiro mwategure kandi mujye kugezwaho nanjye nibishaka Jean Baptiste, mukunda kwita Yohana Umubatiza. Baptiste TV ni televiziyo ya Kiliziya Gatulika, murabizi ko ibagezaho ibiganiro bitandukanye mu masaha atandukanye. Ikiganiro cyacu cy'uyu munsi rero tugiye kuganira n'urubyiruko. Urubyiruko ni umubare munini w'abagize abakristo gatulika, ugiye mu mibare usanga ari imbaga nyinshi cyane, ari nayo mpamvu tubaha umwanya nyine muri iki kiganiro kugira ngo namwe mugire uruhare tuganire. Uyu munsi rero turaganira kuki? Turaganira ku bijyanye n'ikiganiro kigirwa mu muryango hagati y'ababyeyi n'urubyiruko. Wakwibaza uti se muganira iki? Iki kiganiro tukubwira ko uretse kuri Baptiste TV ushobora no kugikurikira kuri internet, kuri YouTube, uraza kubona ahantu handitse ngo urubyiruko n'ababyeyi baganira iki. Ushobora gutanga igitekerezo aho ngaho kuri iyo link, tukagisoma ubutumwa bwa hano muri studio turahita tububona. Reka rero dutangire ikiganiro cyacu ntatinze, mbibarize ngo ese ababyeyi n'urubyiruko baganira iki. Kugira rero ngo tubimenye neza muri studio hano, ntabwo ndi jyenyine, ndi kumwe na Omoniye ushinzwe urubyiruko, ni Padiri Alexis Ndagijimana, akaba ari we Omoniye ushinzwe urubyiruko muri Arikidiyosezi ya Kigali. Padiri, ikaza mu kiganiro cyacu. Murakoze cyane Baptiste. Padiri, ntabwo ndi butinde cyane dutangira ikiganiro cyacu, wumvise ikibazo uyu munsi twatumye tuguhamagara kugira ngo uze hano muri studio, tugira ngo turebe mu rubyiruko mushinzwe amakuru mubona muri Kiliziya, muri Arikidiyosezi. Iyo urubyiruko ruri kumwe n'ababyeyi baganira iki? Urubyiruko iyo ruri kumwe n'ababyeyi baganira ibintu byinshi bitandukanye. Hari ibirebana n'uko bakwiye kwitwara mu buzima busanzwe, imyitwarire bayigarukaho, bashobora kuganira ku mateka y'umuryango, ku mateka y'igihugu, baganira kuyoboka Imana, kuri Kiliziya, ku isengesho, baganira no ku mibereho, imibereho, uko bagomba gukora, uko bagomba gukura, baganira ku buzima bw'imyororokere, baganira byinshi rero ntabwo twabirondora. Umubyeyi n'umujene mu rugo baganira ibintu byinshi cyane. Aha ngaha rero reka uhite utumara amatsiko, ubundi ikiganiro cy'ababyeyi n'urubyiruko cyagombye kuba giteye gite? Navuga nk'ibintu bine cyangwa bitanu ikiganiro hagati y'umubyeyi n'umujene n'urubyiruko bigomba kwitaho cyangwa se bigomba gukurikizwa. Icya mbere, hagomba kuba harimo umwanya. Umubyeyi n'umujene, umubyeyi n'uwo baganira, bafite bose umwanya. Burya kubwira umuntu, kuganira n'umuntu arimo aroza amasahani, undi arimo arakurikira ikinamico yashyizemo ekuteri, undi ari guhamagara, ntabwo baba bafite umwanya. Ni ukuba rero bafite umwanya kandi bahari. Ikindi cya kabiri kiba kigomba kwitabwaho umubyeyi n'umujene iyo baganira, ni ukuba bombi bagamije ukuri kandi bafitanye urukundo. Wavuga uti ese umubyeyi n'umwana ntibakundana? Barakundana, baba bafite, ariko hagomba kuba harimo urukundo, bagamije ukuri kandi buri wese agambiriye icyiza. Bafite ubucuti bwihariye? Si n'ubucuti bwihariye, ahubwo bafite bagamije ukuri. Kuko hari igihe umubyeyi avuga ikintu ari ukugira ngo ashyirishemo umwana, cyangwa se umujene akavuga ikintu ari ukugira ngo yisobanure. Mu by'ukuri nta n'umwe ugamije ukuri, nta n'umwe ugambiriye ko bashakira hamwe igisubizo ku kibazo runaka cyangwa ikiza. Icya gatatu, bagomba kuba bafite nyine n'icyo baganira. Bidakwiye ko bashobora no kuganira bisanzwe, ariko bikaba byiza ko bagira igihe bagira topic, bagira insanganyamatsiko, kandi iyo nsanganyamatsiko bagamije nyine kuyibyaza umusaruro. Icya kane rero kiba kigomba kwitabwaho, kinakomeye cyane, nuko habamo gutega amatwi ku mpande zombi, ariko no guca bugufi. Yego. Umujene agatega amatwi umubyeyi, umwana, umubyeyi agatega amatwi umujene. Yego. Bya bindi burya mu Kinyarwanda tugira ikintu gitangaje ngo ntaguciye mu ijambo kandi warinjiye. Kandi warinjiye. Ahubwo padi ntaguciye mu ijambo. Yego, icya gatanu ubundi uhita unca mu ijambo. Oya, ntabwo ndi guca mu ijambo. Nuko bagomba kuba bari aho buri wese yisanzuye, yiteguye kuvuga, ariko bidakwiye ko buri wese amenya umwanya w'undi. Umubyeyi akamenya ko
umuri imbere ari umujene kandi ari umubyeyi we nubwo atagomba kubimutsikamiza hanyuma umujene nawe akamya ko umuri imbere ari umubyeyi we we akaba umwana ibyo rero ni ibintu bitanu biba bigomba kwitabwaho mu kiganiro hagati y'umubyeyi n'umujene bikaba indangakiganiro cy'umubyeyi indangakiganiro ntitwiriwe tuvuga ko nk'abakristo nyine ubundi hakagombye no kuba isengesho isengesho umutagatifu akamurikira ikiganiro cyabo kugira ngo ibyo baza kuvugana bitaba ibintu biraho gusa ahubwo bigira icyo bibamarira yego urakoze cyane padiri ni igice cya mbere cy'ikiganiro tuzagira igice cya kabiri cy'iki kiganiro kubera ko ni kirekire nzi ko kirangira mufite amatsiko menshi cyane kubera ko mu gice cyacu cy'ikiganiro padiri buriya reka mukanya tunyarukire yenda ku rubyiruko tuzongera tugire n'igice twagenaye ababyeyi kuko muri iminota 30 dufite turaganira twifashishije urubyiruko turi kumwe n'urubyiruko rwo muri groupe charismatique Florida ni muri paroisse Regina Pacisi i Remera ni muri archidiocese ya Kigali ariko ntabwo twibagiwe n'urundi rubyiruko ruri muri za archidiocese zindi ruri muri za paroisse zindi hirya no hino mu gihugu tubabwira tuti gahunda yagoma mu rugo muganire n'ababyeyi kandi ikiganiro cyacu kirangwe n'icyo padiri Alexi umuntu w'urubyiruko muri archidiocese ya Kigali arimo kutubwira reka tunyarukire rero kuri aba bajene twaganiriye batubwire se ibiganiro byabo byibanze kuki ariko turagaruka ku kintu kimwe koko bari kuganira muri iyi minsi cyari ibanga cyari gikomeye batahuraga n'ababyeyi ngo bakiganire cyaba ari iki kurikira ikiganiro twagiranye n'uru rubyiruko mfite imyaka 26 bajyanye n'imyororokere ndumva ari ibintu bijyanye n'uburyo umubiri uhindagurika urugero nko ku bakobwa kumera amabere abakurikiye Patrice TV mumfashe tubanze dushike ane ku buryo bw'umwihariko cyane cyane urubyiruko turi kumwe kuko Diane mwumvise ko ni umujene usobanutse murumva ko kuba mu miryango w'urubyiruko muri Kiliziya Gatolika mwumvise icyo bimaze arasobanukiwe azasobanurira n'abandi hanyuma Diane ntarafata mugenzi wawe banze tubwire muri make umunsi wa mbere wakuze niba wibuka ubwo ndavuga ku munsi muri ibyo bimenyetso wabonye kimwe byagenze bite tubwire ubihuza no kubibwira umubyeyi cyangwa kubiganiraho byagenze bite murakoze kora ko nyine muri primaire nkunda ababara bimwigishije ubyo gero iyo ubibonye utawegera umubyeyi ukamubaza ati se ko nabonye ibintu bimeze gutya na gutya niwe umubyeyi akaba yagusobanura nyine akaguhumuriza njye mbibona ntabwo nigeze ngira ahubwo negereye mama nyine aransobanurira Diane ni urugero rw'umukobwa atubwiye icyo wagombye gukora nuko komeza mama umuganiriza yabyakiriye ate yakubwiye iki yarambwiye ngo nakoze none uhagira amanimanuro za kibyeyi imanuro nk'urugero kuba nakirinda abahungu kuba nakirinda ibigari kugira ngo ntazatwara inda z'ibinyendaro murakoze arakoze cyane ntago nabona uko mushimira nagombye kubabwira ngo abakurikiye Patrice TV mu mpera mashyi na rwa rubyiruko rwose rudukurikiye muri iki kiganiro mbibutse ko ari Patrice TV mu gikurikira turi mu kiganiro rubyiruko n'imyidagaduro katujye kuri mugenzi wacu hano Celestin Celestin ufite imyaka ingahe 29 warakuze cyane yego Celestin rero mu bukure bwe reka tubwire uruhare rwe hagati n'ababyeyi umunsi wa mbere niba hari cyo yaba yarabonye niba hari cyo yaba aramenye niba yaranaganiriye n'umubyeyi aratubwira uko byamugendeke igisa n'ubuhamya okay umunsi wa mbere menya ko nakuze icya mbere nyine kamenwe ko mu mwana w'umusore banze kunigijwe kabona ubwanwa ibagenda huza gake gake ntebe n'ibindi rero itangiye kubona ibyo ngibyo ugomba kwegera ababyeyi nyine kugira ngo nabo bagufashe ukababwira uti ndabona kuko byari bisanzwe mbese byahindutse ubwo rero narabegereye ubwo nabashije kwegera cyane nibajya n'umubyeyi w'umumama aha bisa ngaruka rero Celestin kuki wegereye mama ntiwegere papa mbo kubera ko mama niwe wari hafi cyane papa wese nawe ashobora guhita amwegera kuko nagize amahirwe make urabona ko badukurikiye ari benshi dufite n'abana nawe igihe kirekire rero umubyeyi wawe umusimburaga ari mama agombaga nawe
kusa cyaki binyine papa ari ibyo ari kuzambira na barabimbira mu kiganiro wagiranye n'umubyeyi birumvikana Celestin afite n'ubuhamya bwiza kubera ko hari abantu bavuga ngo nabuze uwo nganira nawe nagombye kuganira yenda na papa ariko kubera ko adahari ubwo nzitwara uko niboneye ni pape niko babyita turi mu kiganiro cy'urubyiruko hari icyo bita ngo kwipapa no kwimama ngo n'umubyeyi umwana udafite papa udafite mama kimenya agasimbuza uwo mwanya ni igisobanuro mbahaye cy'ayo magambo avugwa mu rubyiruko agezweho hanyuma Celeste wegereye mama umubwiye iby'abahungu utangiye kumubwira ibyo kuniga amajwi utangiye kumubwira ko rwose wameze ubwanwa ntago yumvise ko ari kumwishongoraho cyangwa se gushaka kumwereka ko ushatse kuzamuka byagenze bite mu kiganiro cyanyu okay yarabyakiriye ahubwo ambira n'ibindi nge narinzi n'ibihereye muri iyo myaka yawe ushobora gutera umukobwa abandi nda wakwitwara gutya ariko byabaye amahirwe bajya iyo ubwukiye mu rugo rw'abakristu yongeragamo ijambo ati yegereza Imana cyane byaramfashije rero kugira ngo ibyo byose mbirimo aha urakoze cyane ikibazo kimwe ngiye kubabariza hamwe kigihuriye hamwe Diane yatubwiye ati mama yarambwiye ati itonde wirinde wirinde abahungu ubushobora kuba wasama ugatwitinda kandi bitari ngombwa urumwangavu icyo mu kinyarwanda kera bitaga inda y'indaro ubu mu bakita yenda inda zitateguwe hanyuma Celeste nawe mama aramubwira ati ubu witonde watera umukobwa w'abandi inda bikabyara ingorane n'ibibazo bitandukanye birumvikana ibyo ngibyo babiboneye umwanya wo kugira ngo babyubahirize hanyuma baragaruka baza mu muryango wa Gikristo ari nacyo tugarukaho kuko turi kuri Patrice TV televiziyo ya Kiliziya Gatolika umuryango barimo basengeramo urabahuza ubu ngubu batunzwe n'isengesho katurebe muri iyi gahunda rero yaguma mu rugo bari kumwe n'ababyeyi Celeste ese abona umwanya wo kugumana na mama we cyane kuko niba yarakoraga yaragendaga bakaba yirirwa mu rugo Diane niba yaragendaga akaba yirirwa mu rugo noneho ni gute bari kubabayeho hagati yabo n'ababyeyi mu kiganiro kimbitse noneho kitarimo mama rihuta agiye ku kazi nanjye ndagiye ubu bari kumwe Diane tuguhaye ijambo mubanye mute muri iyo gahunda noneho muri kumwe neza muri iyi gahunda yaguma mu rugo murakoze mu rugo twihaye gahunda nyine gahunda y'umunsi kavuga ati mu gitondo no kubyuka tugasenga kwamara gusenga akajya gahunda y'ineye n'uwo isengesho naryo rero twarihaye gahunda yaryo twese tugateranira hamwe nk'ababyeyi noneho bagafata umwanya bakatwigisha ijambo ry'Imana hanyuma Celeste wowe ke muri gahunda yaguma mu rugo nabonye ko yaje ari igisubizo kuri njyewe hari icyo mwongera mukaganiraho na mama yongera kuri bwa butumwa hari ibyo tuganiraho twenda nk'umuryango twicaye ariko ikiba kirangaje imbere y'ibindi no gusenga yewe kugira ngo dukomeze tube muri iki gikeragezo turebe ko twakivamo amahoro ikindi nuko burya ko umwana w'umusore hari ubwigenge burya aba afite urumva agatongara umuntu yarabangamye aha reka duhite tuza aho ngaho hari utuntu ababyeyi buriya bagiye bavumbura mu kiganiro cyacu cy'ubushize madame Uwamahoro Marie Jeanne yaratubwiye ngo erega iyo uri mu rugo buriya hari utuntu muri gahunda yaguma mu rugo yagiye itwereka abana bamwe turi hasi mu bijyanye n'ibintu runaka abandi n'utundi n'utundi Celeste tubwire n'uduki turi kukubangamira muri gahunda ya confinement ku buryo n'ababyangwa se muri gahunda ya guma mu rugo mu kinyarwanda mu gihe wabaga wisanzuye utari kumwe na mama ubu ngo bakuri hafa guwaza ijisho ntaho uri kujya ni nk'ibiki biri kukubangamira wenda ari igihe bagufite umwanya ukavuga uti ngiye wenda gusenga ku kiliziya kabona n'izindi nshuti mukaganira mbese wumva ufite ubwa bwisanzuye ariko ubu ngubu ntabwo byakunda kubera ko umubyeyi aravuga ati igihe iki n'iki tugomba kuba turi mu rugo se tujya ku ikoranabuhanga buriya tuvugishije ukuri uko wajyaga ku bwisanzuro ugafata telefone ugahamagara n'amagambo wavuga n'inshuti zawe harimo abahungu harimo n'abakobwa ubu ntacyo bikubangamiraho mama wawe ari aho hafi birabangamye ariko nubwo bibangamye wenda
shakubahamagara kugirati umuntu runaka umpamagaye kawagenda ariko mvuga wakoreshaga zirimo ziragenda zimwe ziryamirwa ari rangaje nyine nk'abantu turi mu myaka yacu dukoresha kuba umukristo nivuze ko utari muri community y'abantu utari n'urubyiruko utari n'urubyiruko ari byo nyine ugomba gukora byange bikunde rero nanone usanga nabo twarabangamiweho muraziritswe turaziritswe ariko yego Diane birashoboka ko nawe wari wisanzuye nk'umukobwa yenda iwanyu batazi kunavugana n'umuhungu ntabyo urabatangariza cyane cyane kuri wa murongo n'ikiziri kuriho cyangwa se yari inyemama yakubwiye ati witone n'umukanya mwaravuganaga n'umuhungu aguhamagaye n'urugero birashoboka turi kuvugisha kuri turi mu kiganiro cy'abajene kuri Pacis TV televiziyo ya Kiliziya Gatulika ubu wajya kwitaba ugasangura ziretse bimeze bite murakoze nuko nababwiye kuba turi mu rugo ntabwo bivuze ko nyine ababyeyi hari ikintu nyine batubangamiye njyewe iyo ngiye kwitaba agasanga ndi nko kwitaba umusore ntabwo ahita antonganya ati se uwo muhungu muri kumwe bimeze bite ahubwo ampereza uburenganzira tukaba twavugana nawe ndanyuma akayambaza ati se bimeze bite rega nawe iki cyiciro ndimo nawe yakigezemo nawe aba abyumva njye rero kuba ndi mu rugo nyine n'ababyeyi bahari kuba navugana n'umusore cyangwa se n'undi muntu ariko wenda w'igitsina gabo kuri njye nta kibazo uru rubyiruko turimo tuganira ruri muri groupe charismatique Florida ni umuryango umwe mu miryango y'urubyiruko ikorera muri Kiliziya Gatulika cyane cyane turi hano muri Archdiocese ya Kigali ko badukurikiye muri rya no hino mu gihugu namwe mufite imiryango y'urubyiruko murimo ni iki bibafashije bibubatse nk'urubyiruko kuba muri kumwe na Kristo kuba muri kumwe na Roho Mutagatifu mu masengesho ya buri munsi ni gute mwibereyeho bo biradufashije cyane kuko buriya umukristo agira uburyo agendamo n'uburyo yitwaramo ntabwo bivuze ngo nawe nashaka kujya mu kabari nkageza saa sita z'ijoro cyangwa nkararayo mvuga ko ndi umukristo nyine ngomba guhamya uwo ndi we kuko iyo ugiye muri ibyo ngibyo usanga akenshi uri burimo usebya kiliziya yawe kandi icyo twubakiyeho ni kiliziya yacu yubatse ku rutare tugomba rero kuyisigasira tukayihesha n'agaciro nabo tubana bakabona ko twaba bandebereho kuko hari icyo tubarusha tubanye n'abandi muri groupe y'urubyiruko mu bijyanye na communication mu misengere n'imivugire uburyo muhura nubwo atarimo kugendagenda nzi ko hari uburyo mukoresha bo turavugana cyane wenda wabona ugiye kugira ibibazo ukavuga uti wenda mumpe inkunga y'isengesho ariko si ukuvuga kuyisabye nawe urahererwa utari mu rukora ni nguma mu rugo ariko tunasenga tunazirikana abo turimo yego Diane icyo kibazo nawe ndakikubaza ni gute ubanye na Kristo ni gute witagatifuza ubinyuje muri groupe yawe urimo muri iyi groupe charismatique urimo kugira ngo udaheranwa no kuguma mu rugo udasabana na Yesu Kristo murakoze groupe charismatique Florida idufasha ku buryo twakwegerana n'Imana muri groupe Florida charismatique idufasha kuba twakwegerana n'Imana mu gusenga no muri iki gihe cyaguma mu rugo rero dufite urubuga bagenda batworezaho ijambo ry'Imana rya buri munsi n'iryo jambo ry'Imana rero tugenda turizirikana none buri wese agatanga icyo yumvishe kuri iryo jambo ry'Imana n'icyo ushimira ababyeyi muri iyi gahunda muri kumwe mu rugo ikintu nshimira ababyeyi nuko batwitaho mu iki gihe bashobora kuba batwitaho birenze uko batwitagaho mbere ko corona iza urugero ababyeyi bafikwaga mu gitondo bagenda ariko ubungubu basigaye batwegera kubaza se ikibazo ufite ni iki niba umuntu agashobora kuba yakwisanzurana na mwe mu isengesho wowe ni icyo ushimira umubyeyi icyo nshimira umubyeyi cya mbere ni uko yambyeye nkaba ngeze mu myaka nk'ingiyi ikindi namushimira sinaweda sinayam nuko koroniba na mbere yayo kuba yaranyumvishije ko ngomba gutera intambwe nkegera nyine kiliziya nkayimenya nka umukristo kandi icyo twifuza rwose ni uko twaba abakristo bahamya bazi Imana bayikorera
nuko ijambo ry'Imana itubwira ngo ntawayikorenga yikamaho rero umubyeyi wanjye rwose ntacyo mushinza nibyabaho twabiganira kandi bigahabwa umurongo. Aha barakoze cyane rero urubyiruko, reka dushimire rero Diane ndetse na Celeste muri groupe muri iyi groupe barimo ya charismatique. Iyi groupe ibafasha kugira ngo babashe guhura n'Imana ndetse no gusabana n'Imana. Hanyuma tunakomeza dushimira n'abandi badukurikiye kuri Pacis TV televiziyo Kiliziya Gatolika. Navuga ngo rero ntacyo nakongeraho, nawe kandi udukurikiye ntacyo wakongeraho rwose. Uru rubyiruko tubashimire Diane na Celeste muri groupe charismatique Florida muri paroisse Legenda Pacis i Remera muri arikidiyosezi ya Kigali. Ibitekerezo baduhaye turacyari kumwe na Padiri Alexis, ni umuntu ushinzwe urubyiruko. Reka rero duhite tumubaza, ni urugero rwiza. Ese Padi, ibi urubyiruko rutubwiye tugize amahirwe igihugu cyose kikaba gifite imitekerereze n'imyumvire nk'iyi ngiyi, ntibyaba ari imbuto nziza ya Kiliziya Gatolika ndetse n'urundi rubyiruko muri rusange? Byaba ari ikintu cyiza atari kuri Kiliziya Gatolika gusa, ari no ku gihugu cyose. Kuko gushishikariza iki kiganiro ntabwo ari Kiliziya Gatolika ibikora gusa, na Leta irabikora n'izindi nzego zitandukanye. Icyo tuba twifuza ni uko kiba ari ikiganiro kirimo urukundo, kirimo ukuri, ariko nanone kibuka ko turi Abanyarwanda, kikibuka ko turi n'Abakirisitu. Yego. Hanyuma Padi, ubana n'urubyiruko rwose n'abandi bawomoniye bashinzwe urubyiruko mu madiyosezi, baratwumva ndetse no mu maparuwasi baratwumva rwose, baradukurikiye ndetse na baba jeune. Reka dukoreshe ijambo abajene ngira ngo nibwo babasha kutwumva neza. Niba urubyiruko rudatinyutse nk'uko tubonye Diane na Celeste batinyutse, buriya uyu mukobwa Diane aradutunguye cyane, hatubwiye ati naratinyutse byose mbibaza mama kuko nta wundi nari kubaza. Urumva mwese mwagombye kureberaho mu kiganiro cyacu cya kabiri, gishya cya kabiri tuzumva noneho ababyeyi. Tunashimira abari kutwoherereza ubutumwa kuri YouTube, harimo uwitwa Hakorimana Pascal ati ikiganiro cyacu ni cyiza rwose, murakoze turabakurikiye. Ndetse na Jean Dodier Ntabwoba ati Pacis TV oye, murakoze. Hanyuma kandi hari n'undi nawe watwandikiye, turamugarukaho mu kanya ubutumwa bwe, ati ngo turangire n'izindi mbuga nkoranyambaga za Pacis TV dushobora gutangira ibitekerezo. Nibyo Bad, nari ntangiye mvuga nti urubyiruko mu gihe rudakoze iki kiganiro umaze kutwerekana isura cyaba gifite mu gishashu cya mbere twagarutseho, ahari ikosa niryaba ku rubyiruko? Ikosa ryo kutaganira nabo byahise, no kutabegera ngo babaze ibyo bifuza kubabaza byose. Ababyeyi, abajene, urubyiruko rushobora gukora ikosa ryo gutinya ababyeyi no gushakira amakuru ahandi. Ikosa rishobora kuba ku rubyiruko, ariko ikosa ryo kutaganira n'ababyeyi, yenda ngo twavuze ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere, ariko si cyo kiganiro cyonyine n'ababyeyi bagirana n'abajene, ariko ni ikosa rishobora no kuva no ku babyeyi, kuko ababyeyi bashobora kuburira abana umwanya cyangwa kuba bibamo ubwoba ku buryo kubatinyuka bigoye. Iyo tuganira no Padiri muri ibi biganiro, hari umbwira ngo hari amakosa ngo aba bakoze, ngo ababyeyi bakora, ngo urubyiruko rukora, ubwo twavuze amakosa cyane. None ubwo amakosa ukunda kuvuga amakosa icumi. Amakosa icumi none urubyiruko rwaba rwagaragaza mu gihe rutagiye mu kiganiro n'ababyeyi n'ayahe? Amakosa icumi si no mu kiganiro n'ababyeyi gusa, amakosa icumi abajene bashobora gukorera ababyeyi. Harimo irya mbere nyine warivuzeho haruguru, kudatinyuka ababyeyi ngo babegere, babaganirize, babwire ingorane zabo, babasangize n'ibyishimo. Ushobora gusanga nk'umujene yabonye promotion ku kazi akabisangiza inshuti ze gusa, ariko ababyeyi batabizi, ababyeyi bakazabibona mu mafoto nabwo babyoherejwe n'umuntu ubana ku rubuga rwa WhatsApp. Ubwo ni nako akundagira anniversaire, ababyeyi bakabona gusa amaselfie n'ibindi bakabibona ahandi. Ntabwo rero ntabwo bishimisha ababyeyi. Ikosa rya mbere ni ukudatinyuka ababyeyi. Gutinyuka ababyeyi no kububahuka biratandukanye. Kubahuka kwaba ari ukubaburira icyubahiro. Gutinyuka ababyeyi. Hanyuma ikosa rindi rya kabiri rero ni ukutabagirira icyizere. Abajene barimo kwandika abajene.
ndabizi barakurikiye kandi ikosa rya kabiri bashoje cyane kutagirira ababyeyi ikizere ushobora kubona umupapa wawe cyangwa mama wawe yageze mu myaka runaka ukavuga uti utise buriya namubwira iki uriya musaza yari no mu BBC ni bonfo computer nkuko bavuga ko nta nubwo yize ntabwo yize cyangwa sibi ntabyazi nkumugirira ikizere ariko ushobora yenda kufite diplome ya kaminuza irenze umubyeyi afite ariko ubuzima bwaramwigishije byinshi utigeze wigira mu cyo twita ubunararibonye ubunararibonye iryo ni ikosa rya kabiri ryo kutagirira ababyeyi ikizere hanyuma irashaka n'ibya gatatu irya padiri ndimo ndandika urubyiruko neza rwo muri kwandika ikosa rya gatatu abajeune bashobora gukora rikica cya kiganiro hagati yabo n'ababyeyi ariko si n'ikiganiro gusa bikica no wamubanga yego no kuburira ababyeyi umwanya yego kuburira ababyeyi umwanya ugasanga umubyeyi yarakubwiye ati ndashaka ko tuganira ndashaka ko tuganira ndashaka ko tuganira umunsi wo kumushyingura uka uti uhamya uti ndababazwa rwose nuko yari yarashatse ko tuganira nkabura umwanya ntabwo rero twifuza ko baje no muri iki diocese ya Kigali bazajya bibuka ko baburi umwanya ababyeyi igihe cyo kubashyingura ntibikabe ubwo ndahita ngaruka none no kubaje ne muri iki diocese yose no ku isi yose babyumvireho ntabwo bikwiye kuburira ababyeyi umwanya nubwo ababyeyi nabo badakwiye kuburira iryo ni ikosa rikomeye rya gatatu irya kane irya kane ni ukubeshya ababyeyi padi ndimo ndagenda ndebe ese ntabyo naba narakoze naho kuri iki kiganiro kubeshya ababyeyi kuko buriya kubeshya ababyeyi ni ikintu kibi cyane umubyeyi ushobora kumubeshya akaba yanabibona ko wamubeshye akaba yakorohera yenda ntabikubwire agategereza ikindi gihe ko wakwikosora ubwo rero iyo umubeshye rimwe kabiri gatatu atangira kwibaza ibibazo byinshi noneho mwaba rero murimo munaganira ukaba wamubeshya bikomeretsa ababyeyi gutya bikanica n'ikiganiro mushobora kugirana n'umubano wanyu ukaba wazamo agatotsi nta mpamvu ikosa rikomeye nko kubwesha umubyeyi ko wagiye gusenga kandi afite amakuru ko ntaho bigeze ujye ukaba ko wagiye gusenga ntaho wagiye ko wagiye ku ishuri kandi wari uri mu kabari ko wagiye gusura shangazi kandi wagiye gusura yenda inkumi cyangwa umusore boyfriend cyangwa se girlfriend yego kandi washoboraga kumubwiza ukuri akakugira inama nimba bikwiye cyangwa bidakwiye reka twinjire ku ikosa rya gatanu ikosa rya gatanu rero nuko nabyita gute se ni ukuvunisha ababyeyi kino kintu cy'uburenganzira bw'abana hari ukuntu abajeune bacyumva nabi kugira imirimo baharira ababyeyi ugasanga ufite kuteri mu matwi mama papa nibo bari mu mirimo yo mu rugo yego si ukuvuga ngo umubyeyi umwana agomba gukora ababyeyi ntibakore ariko mu gufatanya iyo rero yananiwe no kuvuga ngo ngwino tuganire wowe ufite kuteri mu matwi ari gutetse na cya kiganiro hari ukuntu azirikana ati ibyo hari ukuntu nka muntu kaza uti rya gatandatu rero irya gatandatu kubashaka kuvuga urubyiruko muvunisha ababyeyi mwumvise ko aya ni amakosa padi ari kutubwira ariko ubutaha hari igihe mu kiganiro nzakubaza niba iryo kosa ridashobora guhinduka n'icyaha dukomeze irya gatandatu padi irya gatandatu rero rinakomeye cyane ni ugutesha agaciro ababyeyi kutabubahisha no kutabuha mu bandi burya wa mubyeyi wasuzuguye hari igihe ukenera ko muganira nawe ntiyisanzure ntabwo yenda mpamya ko bibaho cyane ariko biramutse bibaho byaba ari ikibazo kumva nk'umubyeyi nk'umwana yahura na se ngo bijya bibaho iyo ngiyo kure cyane ndahamya ko mu Rwanda bitaba ntawamenye yenda abajene baranatubwira ntabwo ko abajene muri iki diyosezi ya Kigali byabaho cyangwa mu Rwanda kumva ko umwana umujene yakwerekana ko yafata se cyangwa nyina akamugereranya n'umuntu bahingira iyo ngiyo akaba yamwihakana muri iki kintu cyo gutesha agaciro umubyeyi ntekereza yuko yenda umuntu yanatekereza mu cyerekezo kivuga kutabera umubyeyi aho yagombye kuba ni ukuvuga abantu bakubonye mu nzira kaza urani mwene kana akadukurikije uko tumuzi harazamo nyine no kumukoza isoni gutya bibabaza umubyeyi iyo yakugira inama hari ukuntu yifuza ko umera kwiza nimba umuntu yabivuga gutyo wowe nimba yifuzaga kuba umwana usenga wowe gusenga ukabihinduramo gusa
gusambana ngo nuko hose harimo harimo sa uba warangije kumuvangira ari ugutesha umubyeyi agaciro hari n'ababikora nangiye kuvuga ngo life akaba yamutuka yamwubahuka bya bitwa abantu babiri bafata yaramubyaye se buri iki hari n'igihe no muri cyakiganiro umuje nashobora gukora iryo kosa ryo cyuko yarakarira umubyeyi ibyo kuba yamwubahuka ryo kuba yarengera ibyo no n'ikosa rikomeye kumuhangara akatujye ku ikosa rya karindwi ikosa rya karindwi menya ibyo twarimo tuvuga hari ubwo nimba nabaze neza irya munani reka turivuge irya munani no kubumunebwe kandi arurubyiruka arabajene babanebwe patyo kimera kivuze burya umunebwe rero ni iki umuntu ashobora kumunebwe mu buryo bune cyane cyane ku mujene umujene ashobora kumunebwe igihe nyina adashaka gukora adashaka gukora umwanya munini nyina ari kure ku Twitter ari kuri WhatsApp ari kuri iki ahubwo no buryo bwo kumunebwe bwa kabiri bwo kumunebwe ku mujene no kuba yarindiriza ibyo yari gukora kakanya ikindi gihe nabyo ntabwo ari byiza rwose hanyuma ubundi buryo bwa gatatu mujene ashobora kubamo umunebwe no gukora nabi ibyo yagakoze neza kandi afite kandi abishoboye nko kwikiza kugira ngo ashimishe umubyeyi cyangwa ngo avuge ngo nabikoze cyangwa agakorera kujisha akagaragaza ko ari kubikora kandi atabirimo ni ibyo ngibyo yifite izindi randevu tugarutse kuri ako kantu hanyuma rero uburyo bwa kane bwo kumunebwe no kutagira icyo ukora na gato nyine ukaba bize ngarama umujene rero ashobora kubyitwaramo gutyo umuntu ashobora no kuba umunebwe nyine no mu kiganiro agirana n'umubyeyi ugasanga nta bitekerezo si nibitekerezo gusa ahubwo ugasanga nta nahari ahugiye mu bindi padre none irya cyenda niryo oya tutarajya kujya cyenda muri zutu mvuga kuba umunebwe nk'urubyiruko usanga ruryamira aharugaragara he muri ntabwo byari nko kuba umunebwe kuryamira ushobora kuvuga ngo ibyo nari gukora aka kanya ndaza kubikora saa tatu kandi yenda byagumye kurangira saa moya nabyo bizamo ariko ntabwo bivuze ko kuruhuka ari bibi ariko ukagira burya Imana yabikoze neza yaduhaye amasaha yo gukora iduha amasaha yo kubana n'abandi iduha yo kuruhuka iduha yo kubana nayo no kwisenga yego hanyuma rero iduha n'umwanya wacu bwite ariho hazamo uko kuruhuka ndetse na bya bindi bishobora kudufasha kuba batwebwe icyo ni ikintu gikomeye rero yego padre tugeze ku kosa rya cyenda urubyiruko rukora ikosa rya cyenda urubyiruko rukora ni iryo kwigereranya n'ababyeyi kwigereranya n'ababyeyi umubyeyi wawe ukamubona hawe ukibona hano cyangwa ukamubona ko muri ku murongo wazamo nyine n'agasuzuguro yafata ijambo nawe ukarifata kandi ijambo ry'Imana ntabwo ryemera nyine ku mwana asuzugura umubyeyi niyo ufite imyaka 30 niyo igitenge yaba yambaye ari wowe barakimuguriye niyo inzu yaba yarubatse inzu yaba atuyemo ari wowe barayimwubakiye ntabwo biba byiza rero kuba wakwigereranya nawe ngo wumve ko umurenze byanze bikunze ushobora kumurusha amafaranga ushobora kumurusha diplome ariko ntabwo umurusha ububyeyi ushobora kumurusha n'imbaraga ariko ntabwo umurusha ijambo ntabwo umurusha ububyeyi rwose icyo kintu cyitwa ububyeyi abajene tuba twifuza ko bakitaho cyane kandi bakubaha ababyeyi urubyiruko mudukurikiye kuri Pacis TV televiziyo ya Kiliziya Gatolika mbibutse ko ari ikiganiro urubyiruko n'imyidagaduro kuri Pacis TV iyo ukibagezaho nitwa Nibishaka Jean Baptiste mbibutse ko turi kumwe muri studio twatumiye ni Padiri Alexi akaba ari omoniye ushinzwe urubyiruko muri Arikidiyosezi ya Kigali turimo turaganira uko ikiganiro cy'ababyeyi n'urubyiruko cyagombye kuba kimeze twatangiye twibaza se baganira iki ari kutubwira ku bintu icumi amakosa icumi urubyiruko rukora tugeze ku ikosa rya nyuma nizere ko wanditse nk'uko nanjye nagiye nandika ntazabikubaza dore ngaya amakosa icumi tugeze ku rya cumi ikosa rya cumi ubwo ndagaruka ku rubyiruko rw'abakristo urubyiruko rusenga cyangwa se rufite amahirwe yo kugira ababyeyi basenga burya ikosa rya cumi umubyeyi umujene ashobora gukora umubyeyi bikamubabaza no kudasenga kuba ikigande mu gusenga kudasenga burya ababyeyi benshi muganira usanga afite ako gahinda ko kubona ari umurejiyo ko kubona ari umukarisomatike ariko umusore afite mu rugo umukobwa afite adasenga yewe usibye n'ababyeyi basenga burya n'ababyeyi badasenga babifuza ko abana babo basenga yego burya rero kudasenga umujene udasenga tujya tubivuga kenshi ngo arasenyuka
umusore udasenga rwose umukobwa udasenga biba bibabaje yego burya burya abajene abajene bavandimwe rubyiruko nkunda iyo mudasenze y'abajene tudasenze tuba dukomeretse ababyeyi ntabwo ari ayo makosa yonyine ariko hari nandi gusa ntitubabone muri ayo makosa tujye tubarebera mu ndorerwamo impuhwe z'Imana Nibyo padiri urakoze cyane kuba dukurikiye mu kiganiro cyacu ndizera mukuyemo byinshi cyane dusana bagaruka cyangwa se bagana ku musozo mu kiganiro cyacu mwumvise yuko twari kumwe n'urubyiruko rwa hariya muri Regina Pacis I Remera ruri muri groupe yitwa Charismatique Florida rwaduhaye ubuhamya mu kiganiro kimbitse aho twari kumwe n'umujene Diane ari kumwe na Celestin baganira n'ababyagiye baganira n'ababyeyi muri iki gihe turimo ya gahunda ya guma mu rugo bungutse byinshi kubera ko babonye umwanya baganira n'ababyeyi ariko baduha n'ubuhamya bwa mbere yaho batangiye kugimbuka kwinjira mu bugimbi kwinjira mu bwangavu baganiriye n'ababyeyi baba ariko noneho akiziya gatulika mu buryo yubakitse kuba hariho imiryango y'urubyiruko bagiyemo bituma bamenya aya mabanga tumye babayeho neza bityo ntibakora aya makosa icumi akorwa n'urubyiruko padiri atubwiye nanakwibutsa yuko rero padiri Alexis Ndagijimana atubwiye byinshi bitandukanye ndetse n'impanuro ahasoreje kuri aya makosa icumi nagusubiriramo arimo kudatinyuka ababyeyi ngo babaganirize harimo kutagirira ababyeyi ikizere harimo kuburira igihe cyangwa umwanya ababyeyi harimo kubeshya ababyeyi kuvunisha ababyeyi gutesha agaciro ababyeyi kuba umunebwe kutigereranya n'ababyeyi ndetse no kudasenga ibyo nibyo nge nagereje kubyandika nawe ndizera ko wabyanditse hanyuma reka tugane ku musozo mu gihe rero cya gahunda ya guma mu rugo rubyiruko nonge nibabwire ngo mube hafi na padiri ubashinzwe padiri ushinzwe urubyiruko n'ahandi mudukurikire muri iki kiganiro hanyuma dusoze n'isengesho tubararikira kuzakurikira ikiganiro cyacu gikurikira gice cya kabiri ahangaha tuzaba turi kumwe noneho n'ababyeyi nabo batubwira urubyiruko rwavuze tuzaba umwanya n'ababyeyi padiri Mu isengesho rero twibanire n'urubyiruko muri gahunda ya guma mu rugo bobe kongera kumva ko bari bonyine ubu banakureba kuri televiziyo rya sengesho twoherezanya kuri telefone ubu nimbone nkubone kuri televiziyo padi karibu mu isengesho unyemerere gato Batista mbere y'isengesho kugira ngo tunaryinjiremo ababyeyi abajene badatahana amakosa gusa ndatekereza ko bahumuriza hari na byinshi kamema abajene bakora byiza bishimisha ababyeyi nabyo birahari nabyo birahari nabyo birahari yenda ntitubivugaho uyu munsi kubera umwanya ariko icyo twabararikira ni ugukunda ijambo ry'Imana zimwe mu umuti kuri ya makosa umuti wa mbere nyine ni ijambo ry'Imana yego ijambo ry'Imana riragira riti babyeyi mubaha ababyeyi banyu igitabo cy'Imukamisiri kibivuga neza umutwe wa 20 ariko ni barua point mwandikiye abanyefezi nayo ibivuga cyane kubaha ababyeyi kubera iki kubaha ababyeyi umujene ubaha umubyeyi aba ni cya kabiri aba amutera ishema rwose umwana ubaha umubyeyi amutera ishema hanyuma twa turimo badufatanye babatega amatwi babumvire icyo tubasezeranyije nuko tubakunda nuko tubasabira barabizi ko tubakunda kandi tubasabira ngiye kubarimbira karirimbo ubyiruko mufite umugisha Yesu arabakunda na kiriziya irabakunda ndumva rero ari cyo nawe padiri akoze cyane kandi padiri n'abakuru mfite nuko hari indirimbo uri hafi gushyira hagaragara wishyiraho urubyiruko ndetse n'abakristo muri rusange ku buryo bwa audio twazishyize ahagaragara ntabwo ziramenyekana cyane bagutegereza muri cya kiganiro cy'ibihangano kuri Pacis TV gukora amashusho tuzabona umwanya wabyo yego aha padiri reka rero tugana ku musozo twinjire mu isengesho ufashe urubyiruko ruri hirya no hino kwinjira mu isengesho byimbitse hanyuma dusoze ikiganiro cyacu ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu turagushimira Nyagasani Yesu Kristo wemeye kuza mu isi ukaba umwana ukaba umujene turagushimira kukunda urubyiruko by'umwihariko niwe ugira uti nimureke abana bansange abana bawe rero turabakuzaniye kugira ngo ubahe umugisha w'abajene bari iki diyosezi ya Kigali umugisha w'abajene b'abanyarwanda umugisha w'abajene batuye isi umugisha kandi ubarinde ikibi abajene wabagiriye byinshi byiza dusanga mu byanditswe bitagatifu aho tubona ukiza umukobwa wa Yayiro aho tubona uzura uriya muhungu
wari ikinege ufite nyina w'umupfakazi aho tubona ukora byinshi ubigirira abajene ubigirira urubyiruko n'abajene bafite ibibazo muri iki gihe cyaguma mu rugo n'ibindi bibazo byose bafite turabikuzaniye kugira ngo barebane impuhwe nawe mubyeyi Bikira Mariya we twarazwe ku musaraba aho Yesu Kristo yakubwiraga ati mubyeyi dore umwana wawe werekwa Yohani n'urubyiruko werekwaga n'abakirisitu bose n'ikiriziya yose werekwaga tukweretsera urubyiruko kugira ngo rusabire ndakuramutsa Mariya uje nyamwana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyarasingizwa Mariya mutagatifu mubyeyi w'Imana uradusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina ku izina ry'Imana Data na Mwana Mutagatifu amina. Aha reka dushimire Padiri Alexi Ndagijimana rero utugejeje ku musozo w'ikiganiro cyacu. Nkurarikire rero ku bantu natwe nanone mu kiganiro nk'iki ngiki. Ni ikiganiro mukunda gukurikira kuri Patis TV buri wa kane isayine za mu gitondo. Ubwo rero uyu munsi turabiseguyeho ko bitakunze kubera gahunda zindi zari zihari kuri Pacis TV. Tubararikira rero kuzongera kubana namwe kandi tubashimira umwanya mwigomwe kugira ngo mukurikire ibiganiro byacu. Ibiganiro bya Pacis TV rero biracyakomeza kandi tubifuriza kugira n'ibihe byiza mugumana na Yesu mu isengesho nk'urubyiruko.